Kugira Piero ni ibintu by'ingenzi cyane cyane nkanje ni umuntu muzi ko tumaze igihe dukinana tumaze eseze byiri dukinana ni umuntu nabonye w'intangarugero twe dukunda kumwita fundi kuko ibyo akora tubiha agaciro cyane yorganiza umukino uhereye hagati kuko niho umukino wacu ushingiye numva ni umukinnyi w'ingirakamaro kumugira muri ekipe ni ibintu twishimira cyane ntabwo akunda kuvuga cyane mu kibuga ariko ni umuntu ushora ko yakwibutse umukinnyi mugenzi bari gukinana nk'umukinnyi ubu muri ruhande akamubwira uburyo ashora guhagarara ntabwo bivuga cyane ku buryo buri muntu wese ashora ko yabyumva ariko uko bagenda bakinana agenda mudirije uburyo ashora ko yahagarara nibyo kuri dufite Piero mu kibuga umusifuza atarasifura ngo umukino urangire tuba twumva tugifite insinzi kuko byanze bikunze mu makosa abiri dushobora kubona imbere y'izamu ashobora kuyabyaza umusaruro kandi ni kenshi byabaye adutabara tukabona amakufura akayatsinda ya n'amapenaliti akayatsinda urumva ni umuntu iyo ari mu kibuga umusifuza atarasifura mu match irangire tuba twizeye ko tugomba gutsinda byanze bikunze ni umuntu mushobora kwicara rimwe na rimwe ashobora kujya kubona ko naraguhamagaye dusohoke tujye ahantu twicare dusangire urumva ni umuntu uri sociable nawe icyo namubwira ni uko namusaba ko yakomeza gushyiramo imbaraga aracyafite amahirwe ko yakina n'i Burayi yahakina ko karita afite zirabimwemerera